Igitondo cyiza kuri mwe mwese muhorana natwe buri munsi buri munsi tuba twifuza ko ibyiza ari byo mugeraho mu buzima bwanyu bwa buri munsi natwe rero nk'abasportif tuba duhari kugira ngo tubane namwe nk'ibisanzwe muri rusange agatambwa rero tuba tuje kuganira twebwe tuganira siporo n'abasportif birumvikana muri rusange aho rero tuganira ku makuru abatandukanye bagezweho Eu mă strâng la Cristian Perorguanda, mă duc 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 la Cristian Perorguanda, kugira ngo bazitware neza turaza kugenda tubigarukaho byose uko byakabaye ariko agatambwa bamubutse ko Canal Plus iribuze guha uburyohe bwa boxing ndetse n'ibindi byose bitandukanye ubwo nabyo ndaza kugenda mbigarukaho uwitwa Lionel Messi ndetse n'ikipe ye bageze Buenos Aires mu gihugu cya Argentina nyuma y'uko batwaye Coupe du Monde Karim Benzema nawe arasabwa gukina Ubufaransa muri Euro akongera kwisubiraho cyane yuko abafaransa babona bagikeneye imbaraga ze muri rusange byinshi cyane rero turi buze kugarukaho ndetse turi buze no kuba turi kumwe n'abafatanya ko bacu bagiye batandukanye abangaba nkuko nakubwiye rero hakaba harimo Canal Plus Canal Plus mubwire yuko rero yakuzaniye Zacu TV kuri shana 38 ndetse championat ziraza kuba zakomeje eshanu zikomeye ku mugabane w'Uburayi ndetse no ku isi muri rusange abantu bakunda ibyiza gusa Turi kumwe rero na Canal Plus. Turi kumwe kandi n'abandi bafite imboracu batandukanye uri buze kugenda ubumva muri ikiganiro cyacu. Turaza kuba turi kumwe n'umushyitsi wacu kandi turi buze kuganira ku iterambere ry'abana muri rusange. Kuko ni kenshi twagiye tuvuga yuko siporo yakagombye kuba ifite aho yubakiye. Yagombye kuba ifite imizi, yakagombye kuba byibura tuvuga ati aha ngaha umwana avuye ejo azaza undi, ejo bigende gutya, ejo byibura tubona umukinnyi avuye. Muri rusange hashobora kuboneka undi cyane ko twagiye tubona yo ku isoko ryacu ari icyo yakubakinnyi mu by'ukuri mu gihe turimo tugira icyiciro cya mbere ndetse n'icya kabiri byose bikaba bihari ariko wajya kureba kugira ngo wemeze yuko abakinnyi bacu bagije muri shampiyona y'u Rwanda y'icyiciro cya mbere makipe dufite ndetse n'icya kabiri ukabona yuko uyu munsi ari ikibazo ese uyu munsi twakubaka dute rwago yacu twakubaka dute duhere ku ikipe y'igihugu mu batoya Ese ni gute twakangurira abana gukina umupira w'amaguru mu gihe tutabereka mu by'ukuri icyo tubateganyiriza mu myaka iri imbere. Gera ni twa Rutambi Gilbert ndaje tuganire mbarikaze muze kumva ibitekerezo kuri 0788 6463 93 kugira ngo tuze kubana ndetse kugira ngo tuze kungurana ibitekerezo muri rusange. Siporo ni yanyu rero siporo ni yacu twese muri rusange Ugure kano njire bai kaze tuze tubani mkaya hajira mwujira wosi. Reka twongere tube ikaze mu kiganiro cyacu ntabwo tujya dutinda kuko tuba dufite byinshi cyane byo kuganira muri rusange ubwo rero iyo uri kumwe natwe tuba twizera yuko turi kumwe n'umuntu ukomeye mu gihe wemeye kudutiza amatwi yawe nta kintu cyatuma tutaganira ngo kandi duhuze mu by'ukuri turebere hamwe n'icyateza imbere siporo yacu muri sida zacu rero twamaze kwakira umutoza umenyerewe cyane mu makipe y'abakiri batoya ngira ngo ntago ndibuze kumuvuga ko ari buze kwivuga kugira ngo ni nawe tujye kuganira ku iterambere rya siporo cyane cyane y'abantu muri rusange yakuba turakwakiriye mu kiganiro cyacu murakoze cyane asaba kuri buze kwegera mikoro ho gatoya kugira ngo tuze kumvikana batagire kugira abantu baduteze amatwi muri rusange Nitwa Trinite Jean Odier, ndi umutoza w'abana mu karere ka Bugesera by'umwihariko hano mu mujyi wa Nyamata, ari kuri Centre de Jeunes. Kuri Centre de Jeunes. Trinite, abantu benshi bakuzi n'ubundi. Ese izina ryawe rihurira he na n'ishuri ryawe ry'umupira w'amaguru?
buriya wenda bifite aho bihuriye kubera ko wenda nimba ni kwa Trinité Jean Rodier ariko nkaba ndi owner ari njye membre fondateur wakizanye iteze uyu ngo Saint-Étienne ishingwe bifite aho byaba bihuriye ariko nanone Saint-Étienne ubutatu butagatifu bifite aho duhuriye na Église Catholique none se ko cawonda bafuta barera benshi bazi yuko ari abantu ba rimwe na rimwe wenda ibintu by'Imana byo gusenga ariko ntabwo ari byo bizanye batajya babijyamo cyane kuko ari byo wenda bafite barere bagirizwa ubwo bihuza ute na Saint Trinité n'ubutatu wowe urasenga byibura nduwiroma nduwiroma cyane nduwiroma ok gaca rero tukaba tumwakiriye mu kiganiro cyacu muri rusange tukaba tugiye kuganira rero ko cyacu tukaba tugiye kuganira mu iterambere rya siporo cyane cyane mu bana uyu mwaka urebye aho siporo Rwanda rigeze by'umwihariko mu mupira w'amaguru urabona byibura ari impinduka yabayeho siri tunono muri siporo y'abana uracyari urugendo rurerure uracyari urugendo rurerure developuma y'abana muri iki gihugu navuga ko ikigoye nkatwe tubibamo tubibamo cyane kuko developuma y'abana buriya iraruhije cyane isaba amafaranga menshi cyane kandi urumva iyo ushaka gutegura gutegura hasi ubona ko niho abanyaburayi baturushiriza cyangwa n'ibintu bihugu bya East Africa reka dore no East Africa Uganda Tanzania buriya barategura n'abarundi hano hirya twajya muri West za Cameroon za Nigeria twajya muri Maghreb mu Barabu barategura nicyo kihantu hakorewe tusabwa gukora ariko federasiyo ibifite mu nshingano irimo irabikoraho cyane wongeye ko delite tekinike yaje turategereje vuba kwako ubu ngubu hari na sisiteme ya Arsenal yaje ya kuvana mu Arsenal way turwana ni way kugira ngo abana b'u Rwanda batagiye bakine sisiteme za Arsenal kuko abana ba Arsenal batozwa muri ya gahunda ya visite Rwanda ya Arsenal n'u Rwanda na government of Rwanda ibyo rero ni ibintu bifata igihe ntabwo bavuga ngo bitajya akakanya bizafata imyaka 10-20 kuri wowe aho umupira w'amaguru w'u Rwanda uri siri tunonaho mu bana navuga yuko uhishimiye bo nta kindi narenzaho kuko ntabwo twateguye akiri kare ubwo nagira ngo ugire icyo urenza kubera ko ni mwe muba muri siporo ni mwe bwa tuba dutegerejeho umusaruro wenda kuri mu byiciro bitandukanye bya ekipe nasionale kuri wowe aho umupira w'u Rwanda uri siri tumubana urahishimiye cyangwa ubona hari urugendo nyine ntabwo mpishimiye ko tutacyafite umusozi wo kurira ubwo aka kanya kwa dufite nk'abana njyewe urugero nkange ibyo ndimo nkora gutegura abana b'imyaka 3 kugeza kuri 12 abo bana njye kwategura imyaka ingahe 5 5 ubwo numva mu myaka 5 ubwo nzabona nzashaka umusaruro numva rero ubwo nimba njye ari politike mfite nka hari mu karere ka Bugesera ari nawe w'akarere ka Bugesera kose dufite ubwo n'uturi turi dufite indi politike yabwo bose ubwo turategereje ngo tube mu myaka 5 Bugesera umupira w'abana zabimeze gute aha ubwo nari nkubajije muri rusange none reka tugaruke rero kuri Trinité muri rusange washinze uyu munsi turi muri 2022 kuva watangira urugendo rwo kuzamura impano z'abana ni iki wishimira umunsi umaze kugeraho ikintu nishimira cya mbere nuko aka kanya hari abana banciye mu maboko bazamutse icyo gihe nshimira imfura yitwa ngo ni imfura natangiranye kuko twataye ikipe y'abakobwa kandi ikipe y'abakobwa bamwe muri Rayon Sports iri ku cya deuxième division dufitemo abana bane batukana mu karere ka Bugesera ejo bundi babaranshinze mwarabibonye bano basifuzi basifurana mu karere ka Bugesera bose ni Saint-Étienne ubwayo yabishyuriye ikishya federasiyo ikaza kubatoreza hano tubari ha federasiyo tuyiriha byose boherezaga umwarimu ibyo byose rero biratwishima ko akarere ka Bugesera muri Murenge Kagame Cup mu mashuri iyo tubona hari abasifuzi babikora neza noneho byo nyine genda ari abakobwa mbere ntabwo bumvaga ko umukobwa asifura umuhungu ntabwo babyumvaga no mu karere ka Bugesera even no mu gihugu ntabwo barabyumva ako Salim abonye ibyo yakoze Salim afite amateka amaze kugaragaza ko igitsina gore nacyo gishoboye natwe n'ibyo nka Saint-Étienne genda tuyishyira imbere ntabwo tuzaba ngo gusa n'abakobwa bose turabakira icyo rero ni icyizere cya mbere twagize ikindi abana batoya batarenze imyaka 13 bafite igikombe cy'akarere hano kare ka Bugesera ikipe zacu zatarenze imyaka 11-15 bari finali y'umujyi wa Kigali iyo ni ikipe z'abakobwa bari finali y'umujyi wa Kigali dutegereje igihe tuzazikina muri Nova Kanze wumva rero birakomeye kandi wumva finali y'umujyi wa Kigali wahuye na Kicukiro Nyarugenge Gasabo na Bugesera ubudasa twatoreje tugaraje ko abakera murimo wa Bugesera natwe dukora cyane tubiciye mu rubyiruko
uyu munsi Sainte Trinité wisobanure. Sainte Trinité ni igikorwa n'umushinga uri wide wagutse. Mvanga kandi dufite ishami rya football na basket. Ubutu niyo domashami dufite aka kandi. Ako Sainte Trinité izagira volley. Igire amagare, igire netball, igire bino byo kwigisha indimi. Igire mbese ibi by'umuco bya interior conciliation bya mino bumwe. Turabifite muri projet yacu muri state yacu birimo. Byose uko tuzajya tubona aba sponsor, tubona amafaranga, tatugiye atishyaho ikintu kimwe ubunzi kubunda. Kimwe mu rusange. Aha, Sainte Trinité mu digira state yayo kongera ngo wenda witegereje neza ukareba impuza nimba na Murebera umupira w'abana kubera iki umwana mu kinizo competition ariko karindageza ku myaka 17 atarakira competition byibura ngo tuvuge ngo iyi ngiri kuri uru gihugu byibura bamujyana muri equipe nationale ku buryo equipe nationale urebe dore no muri za sekafaho amakipe y'u Rwanda yajyaho tukibaza ngo ijabo rirakora murakora cyangwa murakorera ibintu mukora ntabwo bigaragarira mu mubare
ibintu nakuye ngo igisubizo buri ari ibintu uri mumbaza nge nafite ubushobozi bwo gusubiza ariko wagombye kubwira ariko amakuru ndayafite sibyo inimero ya sijo aferwa afumvize aferwa furayifite nimero ya mudani urayifite abo nibo bavugize biyo miryango nibo batureberera nge cyo nchinzwe kuvuga nakareka bugesera ibya bugesa byo nabivuga ariko ibindi by'intara by'igihugu ntago mbi ndu muvugizi wabo iyo mukozi inama bababwira muke nabazo bafite Ugurumba twebwe tubona tubivuga buri gihe. Umva ni mugoroba nari ndukwarabiye kuri televiziyo y'igihugu. Nari ndiho. Ibyo na imboga mbizi nazivuze zose. Vuga ngo twebwe mbere na mbere kintu mvuga akimana kazi mvura. Yese. Twebwe reka tubanze tukoreye mu kareka bugesera twubaka ibyacu. Tubakubaka ibyacu ejo na federation ifite directe technique. Irime nawe directe technique ari mpamvu bamuzanye. Ubu nawe mbigusobanurira. Impamvu ibyo byose tacagamo. Nta directe technique twagiraga. Mese nindo zashaho programme yo gutoza abantu iyi national bango buri wese atoza kimeza ibyo nimbarize w'abadage aratozwa w'abadage nimbarize wo wa Arsenal ngo ariwo nize ndatozwa wa Arsenal undi atozwa w'abanyamerika kana no direct no no umutoza w'igihugu azahamagara ari umunya Espagne ibyo biro birapfuye ariko igihugu cyarabibonye inama kwiga dukora zose mbanitabire mpamagara kare ka Bugesera barabibonye kucyo kibazo gihari nyuma bavuze bafata bavuga ngo katukore icyambere umushinga uri pilote kadufate abatoza 50 mu gihugu muri buri karere kahagararirwa mu karere ka Bugesera ni ngiye uhari none tugende tuba tuba Marriott tukore bari abatoza ba development ya Arsenal bakaza bakadutoza kamara nayo hafi cyumwe cyangwa byumweru bibiri ubundi tukagisiga twiga online ko none tuba twiga buri munsi none wabango abo batoza 50 batusaba ko tuhita tujya hasi amakademi turimo tukayatoza ya filosofi none ya filosofi ya Arsenal from Arsenal way to Rwanda ni way none barazareba nyuma bavuye ngo dukaduhuze babana bakini niyo tusabo tuwora tubuvuga none bakore irushanwa ryabo bantu bari gutozwa iyo Arsenal way yo filosofi ya Arsenal kuko numva igihugu gishyiramo amafaranga ni visit Rwanda gishyiramo amafaranga none turebe direct technique nawe ubwo nafite ibyo ari mategura n'umufaransa sumwongereza wari ibya Arsenal ubwo nawe afite undi murongo ayo maganira niki n'igihugu cyangwa byakunda ubwo rero nyuma twe tuzareba ngo icyo ngendeba ndaba ngo igihugu cyageze muri Arsenal muri visit Rwanda ndeba ngo iyo banyigishe reka bitoza abana nyuma kwitoza abana ejo igihugu nikibakenera bazagenda bigaragaza ubwo ejo ariko uzabona ikipe ya Arsenal gukina Toto Football mu Arsenal iyo ni cyo kintu turi kurwana cyane mu kare ka Bugesera ubundi kubyigisha muri Rafiki kuko niho nkora Rafiki International School hari mu Banyamerika muri abazungu na seti turi kubibira byiga ahubwo ndasabwa ko twongera tukafatanya na federation kujya tukabya abatoza bose batoza amakademi y'abana mu kare ka Bugesera nabo bakabihugurwamo bakabimenya amakomero no kwa kare ka Bugesera zatwubatse ejo uzasanga Bugesera FC mu myaka 10 iri mukirimo n'abana hano Nyamata mwese muzi mwabonye yiga na Sari primary secondary na university ari gukina Bugesera kane batambaza kimu mpira mwiza stade yuzuye abafana bishimye uyu munsi Sainte Trinité nowe musari maze gutanga guhera kuri club dufite imwe hano mu karere ka Bugesera ndetse no kuko igihugu sibyo wenda mugabura tubwira ndabwo mbo uno kuvuga ngo buriya hari kibazo hari gye filosofi ngira ntabwo umwana apfa kumva mu maboko kubera icyo atakubaho kuvuga ngo ni programme ni curriculum turiyigisha hari umwana agomba kuba yize iby'imyaka 8 kumanura 10 kumanura kuvuga ngo under 8 bari ifite ibyabo biga curriculum under 10 ifite curriculum under 13 ifite curriculum under 15 ifite curriculum under 17 ifite curriculum naho tuwagarukira kuvuga ngo rero nge na kuzafata umwana ikibazo twe dufite naho ni Nyamata ariko nyivuge basha umwana ufite imyaka 5-6 ntibashaka kumuduha abakiri mu ababyeyi ntabwo arabyumva ko umwana w'imyaka 3 yajya mu kibuga ngo aze yige uwa mutuzana ufite imyaka 13-14 hano batangiye kujya areba amafilime y'urukoza soni anatangiye kujya mu biyobyabwenge ko bategeka tugiye shaka occupation ahantu tumujyana kumutoza kwetwa mu gatirero umwana uramutuzana yakuze kandi akwiye kuba ajya gusubira kwiga kwigana n'ab'imyaka 6-6 kandi ntibyavamo ku myaka va rero araza ajye mu bandi batanye afite imyaka 6-6 ariko stile
uzasaba ko wishyura extra coaching uzishyura umutoza kugira mwigishe cyane ibyo hasa byo hasa noneho ugasaba n'abana tufata abenjira mu kicyo cy'amere cy'ubude n'abana babakina bamwe bafashwa na leta nabo kubera iki mufata mu kicyo cy'amere oya ngo n'urugero nguhaye bose turakira abana bose turakira ariko usanga abana benshi ntabwo ari uwo mu bipangu uwo mu bipangu bamukuzanira iyo amaze gutangira kugira inda atangiye kubyibuha ngo aze umugabanyiza ibiho ariko abana baza badusanga benshi niba abana birirwa basyaga bashaka iki zino marine ubona ziri mu muhanda tugiye tuzifata zikaza abantu bana mubona n'umunya nibo baza none ugasanga nibo bafite tara iyo umumara na mezi abiri atatu ukabona umwana atangiye gukina umupira neza kuba ati uyu mwana yumva ko umuntu ahubwo afite imyaka itandatu ubu abo nawe ari kuzavamo ba Messi na Mbappe nicyo rero dukora vuba ngo njyewe niryo porogaramu dukora ubu ikipe dufite icumi n'ine kumanura kugeza ku myaka itandatu abo ni bajya cumi n'irindwi nibo tuzarekura kubera ko umutoza azajyaho azasanga ibintu byose bya football umwana yarabyize kuruta uko namwohereza ku mutoza umutoza akaba ati koci uri umuswa ntacyo wahaye uno mwana ari hasi nimumuhaye sheri ananirwe kuyicamo kuko abandi bazwi mu koordinasiyo ngo ari uguca mu makono ya hari amayesheri urayabona yabigenewe nimo atarabonye muri santere rero kayemo akademi runaka gakomeye kayabona azahita agira ubwoba bimucane gucamo bimuyo kandi mu makono yari asanzwe acamo vuba ngo rero niyo porogaramu twe dufitiye niba wowe muri pilote ni proje pilote y'imyaka itanu ariko abakobwa bo kuko twarabatangiranye niho twatangiye tubanye n'umwaka wa karindwi wa munani dukora bumva tubamaranye igihe byose babicamo mubona Rayon Sports yaje ihita itwara mubana n'abandi ubwo bari hafi kugenda burara abandi barimo bakomanga ariko nanone ntabwo tupfa gutanga umwana gutyo mubyeyi kugira ngo wazane umwana muri Sainte Trinite uyu munsi yasabwa iki yishyura ibihumbi mirongo itatu na bitanu gusa ibihumbi mirongo itatu na bitanu ariko mirongo itatu na bitanu haba harimo umwenda wa cumi na bitanu w'imyitozo twari dukoresha turi smartness via smartness isuku ni ngombwa mu kibuga twe tuba dufite umwenda wa ekipe umwana agura mu gihe bamugurira n'uw'imyitozo arataha kuko Bugesera arabubona ikora yambaye imyenda ya Bugesera FC cyangwa umwana afite umwenda wa Sainte Trinite uriho n'amazina ye na nimero ye vuba ngo rero umwana tuba tumutoza discipline nimba ageze hano muri Nyamata cyangwa Nyengero za Nyamata agakora ikosa tuba tuba umwana wa Sainte Trinite bagahita baduhamagara kaza gukemura ibibazo umwana yahuye nabyo vuba ngo ni smartness ariko ni fasi ya discipline nayo irimo ukuntu agenda yitwara ndetse kuko yambaye umwenda wa ekipe ntagomba kugira ibintu bisebya ikipe akora hanze aya mafaranga ibihumbi mirongo itatu na bitanu ayishyurwa mu gihembwe yishyurwa muri vakansi yishyurwa gute oya ubwo ngiye kubidetaya ubundi kwiyandikisha ni cumi na bitanu cumi na bitanu ukongeraho bitanu batanga bya buri kwezi kongera ni umwenda wa cumi na bitanu uwo ni umutangizi uyu umaze kuyinjiramo rero umaze kuba umutangizi aya mafaranga atangwa mu gihe kingana buri kwezi buri mwaka iyaje iyo agitangira nk'uko umwana iyo agiye bamuha ababyeyi iyo agiye ku ishuri niyo ngo natwe niyo babyeyi yacu iyo amaze kwinjira muri sisiteme rero atanga bitanu bya buri kwezi gusa rero ababyeyi mufite abana nyaboneka dukeneye urubyiruko dukeneye abana bakina umupira bagatangira bakiri batoya ngende murebe rwose Trinite kugira ngo byaba niyo kujyana abana bandi bamaze imyaka cumi n'itatu cumi n'itanu nibo bagiye kwiga umupira rwose onya Trinite ikindi kintu wenda ndagirira amatsiko ngira ngo wambwira guti filozofi ya Arsenal ari ukuntu yikwempozwa umupira wacu w'u Rwanda mu bakiri batoya ubwo turabihuza dute na Paris Saint-Germain nayo ifite akademi mu Rwanda ubwo ntabwo bizabusa ese mwarabiganirirwa n'abantu mutoza abana wenda b'igihugu ibyo byose direction technique bifitiye umurongo akaya direction technique nibwo akijyaho ntabwo araduteranya twese ngo dukoreshe inama nk'abantu batoza amakademi yagura bafite umurongo bazabihurizamo gusa ikizwi cyo pesi yaraje igira akademi ihuye ifite ibyo arayigira imitoza abana bihuye bose niho bitoreza ariko n'ubundi ihuye harimo n'abandi batoza turi kumwe muri filozofi ya Arsenal barahari kuvuga ngo icya mbere tureba dabo umupira bujya ni umwe forumire ya football ni imwe n'iya siporo ni imwe kiba gisigaye ni utuntu tw'udutakitike buri mutoza wese agenda agira kuko mu bana ni kontorore pasi nta kindi ni ugufunga baro arayitanze amaze kuyitanga we akoze iki
aragenda arajya kwisabira hehe babo movement nibyo noneho andi ma filosofia ya buri academy afite kwaye urugero none naguha katukwireferi buraye sibyo Arsenal ifite academy kayo Manchester ifite academy kayo Chelsea ifite academy kayo nuzo bose ariko ni FA y'ubwongereza ariko ikipe nationale se zabatenje 15 17 18 20 23 senior bakina se ibintu byabongereza Trinité ubona ari iki cyakunda kugira ngo nyine ki ubwo ngubwo wenda reka tubaze mu sportif simbe kubazwe na umutoza ubona ari iki cyakorwa kugira ngo byibura tugire grassroots cyangwa se cyakintu cyo kumva ko twabuze ikipe isohoka y'abana kibyo kandi turi ngo dukina pairs tuvuga ko dufite amakadi ubona we reka tuganire noneho uve kuri umwe mu ishuri y'umwenda wambaye tuganire nk'umuntu urebeye umupira mu dore kintu cyambe kigomba gukorwa football y'abana irahenze nge nyibamo maze kwita nk'amo amafaranga menshi ashoboka kugira ngo nyambare inkweto ihengamye nana ni kugira kiri nakwiga gukora umupira w'abana urahenze kandi usabye igihe usaba abatoza babyigiye kwiga akakanya kujya wige ibintu bya coaching urishyo Hana mari sasa nirwemo yabona yoro se yabona utishyuye urishyura kandi byo nokwishyura gusa transport kurya ni wowe bireba urere kujya uzabona umutoza ubikora amafaranga spending nuko ari ufite icyasha ashaka ikibazo rero n'ikimwe warumbaje rero reka nyikomante ufite ikizere ko umupira w'abana ugiye gutera imbere kwako baciye sports korere yasinye memorandum of understanding na ministeri ya sport basinye amasezerano uburyo sport skorere nimba ari ferwafa urugero ndi hano wenda mvuga ngo niyumbamo cyane ferwafa sport skorere nimba arimo hano mu karere bagomba kuba abo batoza ferwafa ari abahugu yarabahaye ubumenyi icyo ni cyo cya mbere ikindi cya kabiri kuba batoza abantu ibyo bazi ikindi cya kabiri nuko bavuze yuko muri kigo cy'ishuri umwarimu wigisha siporo agomba kuba yarabyize ubwo bavuze kubyiga bashaka kuvuga afite amalisansi ya coaching yize siporo urugero wenda kiyire sohora abanyeshuri ba siporo na biology abo baze batoze bigisha abantu none wari urugero wenda nimba nanjye ndi umutoza ntoza academy aho mfite amalisansi yo gutoza abantu ako narize naciye no muri education bindi mfite aaz bamba akazi mu kigo cy'ishuri nigisha siporo abana ndagiza mbere n'umutoza amasomara arangiye ibyo ni projet bashyizeho barasinyanye ibyo ntabwo muri ferwafa gusa ferwafa birimo vore FNPB birimo muri vore ferwafa hand hose ama federation yose vuba ngo rero icyo kintu niyo ngwa ngo ibintu bya sport ntabwo ibintu bikura higihumyo urategereza uvuga ngo mu myaka 5 10 turebe nitubona nta kigenda usamye ko nyine dufeyereza n'igihugu ariko nyine igihugu nacyo kiricaye kirwana ni kibazo igihugu kirabizi kigurana n'ibyo bintu ari kubwa De Gaulle nimba nibuka neza football hari ukuntu basa n'abo bari baridivijemo ibice bakavuga bati iki gice wenda ari uburengerazuba n'amajyepfo burasirazuba n'amajyaruguru gutyo gutyo ndumva bambanguza by'abasetepi uku guhindagurika kw'abayobozi ba federasiyo no guhindura iyo structure y'imiterere y'uburyo umupira w'amaguru wagombye kuba ibyo ntabwo biri mu busubizo nyuma of course icyo ni igisubizo kiri exact kiri ako kanya n'indi bintu umuntu amwaje agashyiraho projet yo kuzamura abantu mu kanya federasiyo ikahita ihinduka hakaza abantu bo bashyiraho ibyabo bakagenda akaza abantu kuvuga ngo twe dutoza abana duhora turi muri dayirema tutazi ibyo turimo we uva rero ngo turategereje iby'igihugu projet igihugu kiduha nabyo nakubwira ngo batangiye kubitekerezaho kubiha umurongo kuvuga ngo ikintu cyose rero buriya kigiye kubikemura ni uko direction technique yabonye umuyobozi ndetse ubundi wari uriho we yakoraga iki yari yababwiraga ko akora nta wari uriho mbere y'uko haca mu kiriya cyo njye ntawe nzi Jonzi nuko nangera muri development ahita mbona abakozi bakoramo nkabona aba CTP baba bafite ubumenyi aba CTP bakadufasha uriya amabombe nawe ni umwesiriteri akadufasha mu bintu byo gutoza abana tukimanukira ariko nta murongo
wo gutoza abana kuri abo rw'igihugu twigeze duhabwa uretse kubona mu mpapuro kora mu mpapuro ibintu ministere ya sport yanditse ibintu byiza cyane yes twabibona ko twabonga ngo kujye tubishye mu bikoro birasaba iki birasaba ubumenyi ku muto ku mutozo ugiye gutoza abo bana birasaba ibiko ibikoresho na abana bakwiye kuba abana dutoza nabo mu miryango ikiri iyo mipira ngo utoza akademi ugomba kuba ufite imipira nka 50 amakona amakubakwa ibibuga ni ikibazo ibibuga babiteyemo jaride bahiteyemo indabyo ntabwo byo njye nabisubiza hari ababisubiza uzabashaka nimero bagusubiza vuga ngo igihe cyo ndeba ni ukureba abana nabonye ikibuga nica mbona metere 5 ku 10 njye nzatorezamo pe ko njyewe icyo abatoza abana ni jeredu ni 5 kuri 5 bari kuri 9 ku 9 naho birangirira mu mupira w'abana 11 ku 11 ni Bugesera FC cyangwa amashini y'abandi baje 17 so rero tufite ikibazo cya infrastructure ariko nshimira meya w'akarere ka Bugesera cyane ndamushimira cyane na department ya sport mu karere ariye bayora batwicara bakadura ati tukakora ubuvugizi nubona ikibuga utacya accessingaho muze tubandikire tukibaheshe ibyo baradufasha no muri depo bari kurakura bashaka kudufasha mu bintu by'ibikoresho baho ese akonca babaye ikibuga no gucemwira eh byese stade turayibona rwose bibona ryare stade vuga ngo twebwe twafashe gahunda mu mwana yo ifite abandi bayikoreraho abandi niba bose bake ba umupira amaguru bayikorera ndabange yo ndeba ndi ndeba Bugesera FC hari ba heroes aho umunsi ku munsi baba bafite imyitozo yabo mugira programme ya buri munsi y'abana ku buryo bagwa buri munsi cyangwa urasaba uvuga ngo twebwe ntabwo stade tukunda kwijyaho cyane kubera iki mutaye impamvu nuko tuba dufite aho dutoreza natwe twese ntabwo twese tuzahahurira risho yuko ikibuga ibibuga abana bakenera buri munsi ari byo bakagombye kuba bakinira koko cyangwa se bwimo burenganzira no kumutinya kwe oya burenganzira tuba ufite ngira kwe buri gihe ba makademi karere ka Bugesera muzaze mwereka maretere nandikirana na karere nge yo nasabye stade bango dufite ibikorwa runaka ibikorwa runaka by'abana kuki mutakora buri munsi oya uvuga ngo kwakorera buri munsi urugero hari abakorera buri munsi Nyamata Stars y'akademi ka Nkongoro kakorera buri munsi Bugesera FC yakorera buri munsi kongera heroze Bugesera na Saint Etienne ntizajya kujyayo akarere kaduhaye Centre de Jeunes no dufite office vuga ngo ibibuga bya Centre de Jeunes tuyaccessinga ho byose kuko natwe dufite na basket urumva twe tuhinira hafi na Catholique yavuga ko dufite aho duhure ni iyobokamana ya Eglise Catholique na Catholique cya kibuga kirimo indani cy'amashuri turacyaccessinga ho ibyo rero birahagije vuga ngo rero icyo bavuze sigaye vuga ngo umwana niba ko bibuga bibi tufite nka 3 mu kwezi tukabajya tukamujyana kuri stade cyangwa kimwe twabona ko n'undi stade isa nkaho ari bizi ko hari ibindi bikorwa by'akarere bigomba gukorerwamo tukahita tuvuga ngo noneho reka dutegure irushanwa ry'abana mu karere n'undi w'umusenyi w'imwogo muri ngendo w'igashoro twaje kwa accessinga stade akaza akahakinira irushanwa rigasozwa ingengabihe y'abana ibiteye ite mu mwaka nkaho uyobora siporo y'abana mu karere vuga ngo nuvuga ngo tujye ingengabihe tugenderaho ni iy'amashuri n'ubundi niyo tugenderaho ibimeze iterere